Muri Asia aho tugiye nta handi ni muri Taiwan. Taiwan imaze gufata abamaneko bane bose b'Ubushinwa bakorera muri Taiwan ndetse bashaka gukomeza bakuraga akazi ko gukomeza kuyiha amakuru no kugira ngo babashe kujye gusohoza ibyo babatumye. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vere Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi yanyu noneho tukajyana gatanu kuri gatanu niba mwese muri tayari ihuta mbajyane mu makuru. Ese mwese mwaduhaye subscribe cyangwa muracyari kucyatsa bamwe ntimurazi duha mwakomeje kwinangira mwaba mufite ikibazo cyane niba mutaradukubitiza subscribe kandi tubura abantu bake ibihumbi bitandatu tugakora ikintu cyitwa celebration ugiye tuzatwujuje abo basubscribe. Niba mwabisoje ndirukanse mbajyanye muri Asia. Muri Asia aho tugiye nta handi ni muri Taiwan. Taiwan imaze gufata abamaneko bane bose b'Ubushinwa bakorera muri Taiwan ndetse bashaka gukomeza bakuraga akazi ko gukomeza kuyiha amakuru no kugira ngo babashe kujye gusohoza ibyo babatumye ndetse cyane cyane iby'ubutasi muri kino gihugu. Taiwan ikaba ivuga yuko aba bantu bose ifasha abenegihugu ba Taiwan bakoranaga n'igihugu cy'Ubushinwa ndetse si ubwa mbere no muri 2021. Nanone Taiwan yatangaje ko yafasha abandi bantu bakoranaga n'Ubushinwa ndetse mu buryo bw'ibanga bagerageza kujya bagenda batanga amakuru ya Minisiteri y'Ingabo ya Taiwan. Taiwan ibingibi birayibabaje cyane ndetse binatuma itekereza nabi cyane ku gihugu cy'Ubushinwa aho idatinye kuvuga yuko ubu ngubu itangiye gufata Ubushinwa nk'aho ariwe mwanzi wabo wa mbere ku isi. Kuko niba ushobora gufata abantu ba maneko ukabazana mu gihugu cy'abandi ukazukana abahana bakayabo k'amafaranga menshi kugira ngo bajye bakuzanira amakuru, ni ukuvuga ko byanze bikunze nta cyiza uba wifuriza ikirwa cya Taiwan wita ngo ni icyawe. Ndetse aba Taiwan bararakaye cyane barya karungu nyuma y'uko bamaze igihe bagenza aba bagabo nyuma bakaza kubafata. Batatu bahoze mu gisirikare cya Taiwan, umwe afite ipeti rya majoro n'uwundi afite ipeti rya leta na koloneli. Babahaye bari bararangije igisirikare bari kuri retired, bose barabahaye za retired. Ariko nyuma y'uko bari bamaze kubicaza babakuye mu gisirikare bakoze ibishoboka byose bakora connection yo kugira ngo barebe ukuntu bahuza n'Ubushinwa noneho baganire bajye babakorera ubutasi muri Taiwan. Rero Taiwan ntuza Ubushinwa nk'uko busanzwe bukunda ibyo bintu byo guca ruhinga nyuma bagatangira gukorana n'ibindi bihugu mu buryo bw'ibanga. Murabizi ukuntu twagiye tubereka ukuntu Ubushinwa bwagiye budemisiyoni mbega bugerageza gutwara abashoferi bo mu Bwongereza batwara indege ndetse n'Abanyamerika batabasize ndetse n'aba Australia bose bakajya babinjirira ku mayeri yabo noneho bakabaha gatubutse bakabasha kujya babaha amakuru. Rero n'ubu ngubu niko byari bimeze aba ba Taiwan. Biravugwa yuko babahaga amafaranga menshi kugira ngo bajye babakorera ubutasi cyane cyane nko mu gihe barimo bashaka kwitegura kuzaza kugaba ibitero bikomeye cyane kuri Taiwan. Aba bagabo bakoreraga Ubushinwa akazi kanini dore ko bari bafitiwe icyizere nk'abantu bacyuye imirimo yabo bicaye mbega nko mu byubahiro byabo. Ariko ntabwo Taiwan ngo yakekaga yuko abangaba bashobora kuba baba bari gukorana n'Ubushinwa kandi babizi neza ko Ubushinwa na Taiwan batarebana ayungwe. Kugeza ubu ngubu Minisiteri y'Ingabo ivuze ko igiye guhana aba bantu yihanukiriye ndetse ikindi cya kabiri iboneye no gutanga mesaje ku Bushinwa irababwira iti ikigaragara ni mwebwe banzi bacu ba mbere dufite kuri iyi si. Niba koko muvuga ngo Taiwan turi bene wanyu mukaba mwirirwa mutwoherezamo ba maneko kuza kwirirwa bagerageza kwangiza iby'ubwirinzi bwacu ndetse no kuza kwirirwa batuneka, ntabwo rero wavuga ko byanze bikunze Taiwan uyikunda cyangwa se Taiwan ibyo dukora ubiha agaciro. Ni ukuducishamo ijisho mugashaka kwirirwa muzunguruka mu gihugu cyacu uko mushatse, ariko kandi
ntabwo ibingibi dushobora kubyihanganira. Aba bagabo umwe ni ubashije kumena umuceri nyuma yuko bari bamaze kumufata abona nta yandi mahitamo, ndetse ahita avuga yuko bakorera Ubushinwa ndetse nta nubwo agiye kwirushya ajya kurushya ubuyobozi. Yahise abivuga none havugana n'abandi bose bakorana nawe diru bari bamaze kuzirangiza, niba bari bamaze kubakanda mu matwi cyangwa hari uburyo baba bashobora kubashiza nko ku muriro bakabasha kubivuga ntubimbaze. Icyo nakubwira cyo ni amakuru atugezeho avuga yuko bafasha abatasi b'Ubushinwa bari bari gukorera akazi kabo muri iki gihugu cya Taiwan, kandi ari abanyagihugu ba Taiwan, nta Mushinwa urimo, bose ni abanyagihugu ba Taiwan. Bivugwa ko Umushinwa yari yarabahaye agatubutse kugira ngo babashe kujya batanga amakuru. Ngayo nguko ngira ngo murabyumva uko ibintu biba bimeze ku isi, ni gatebe gatoki. Ni ukuvuga ngo buri munsi umwe aba afite icyo arega mugenzi we, n'undi afite impamvu arimo arashinja mugenzi we. Mbega isi ni uko nguko dutuyemo, ni uko nguko yimereye. Kenshi buri muntu wese aba afite impamvu yerekana ati impamvu ndi kurwana niye, impamvu ntashobora kwemera yuko Umurusiya nkorera ibi n'iki, impamvu ntakwemera ko Taiwan nkorera ibi n'ibi. Rero niko bimeze, ndibaza ko byanze bikunze mubashije gusobanukirwa amakuru ari kuvugwa hano muri Taiwan ndetse na n'Ubushinwa. Abangaba bamaze igihe bashyamiranye cyane, ndetse buri gihe Umushinwa akirirwa azamura indege mu kirere cya Taiwan yakigize agatobero, aba Taiwan bakabura ikintu bavuga, baratabaje bararushye. Kugeza ubu ngubu ni Amerika gusa niyo basigayeho bagira icyo batabazamo. Amerika niyo iri hafi cyane kugira ngo ibunganire inabumve. Reka twihute tujye mu yandi makuru. Uwiteka nakomeze akumpere umugisha. Ndibaza turi kumwe gatanu kuri gatanu. Amwe mu makuru ari mu burasirazuba bwa Laurence Kereka, dusimbuke tujye no mu yandi. Yewe ndahari gatanu kuri gatanu gukomeza mbagezaho aya makuru. Uyu ni umurusi wo mu Rusiya. Ntabwo rero w'Umurusiya ashobora gupfa gukangwa n'imbunda z'abanya Ukraine. Reka. Kuba gusa no kuzimya buje kuri bo, kuko imbunda nabo barazifite kandi barabizi neza no kuzikoresha, si ibintu bashakisha. Rero amakuru atugeraho nuko n'Abarusiya nabo biteguye kuba byanze bikunze bagomba kuza bakareba ukuntu bashobora guhita bagaba ibitero hano Novopskov. Uyu mujyi barawushaka cyane wa Novopskov, nta mpamvu washobora kuvuga ngo ntibawushaka. Kandi byanze bikunze bavuga bati impamvu turi kuwushaka ni uko tuzaba dufite umutekano wundi hano mu mujyi wa Belarusk. Rero Belarusk yo barayifite, nayo bayambuye abanya Ukraine hagati mu kwezi kwa cumi kujya gusa no gutangira. Ubu rero igihari nuko n'uyu mujyi wa Novopskov bumva barababaye cyane ejo bundi bawubambuye. Rero bakaba bavuga ko baza kurushaho kunezerwa cyane babonye uyu mujyi wongeye gusubira mu ntoki zabo. Kubivuga biba byoroshye, ariko kugira ngo bikorwe kiba ari ikintu gikomeye cyane. Cyangwa se kuvuga ati ibingibi byashyizwe mu bikorwa, noneho ubu turizeye ko yenda ibingibi bishobora kuza gutanga umusaruro. Kubivuga byo ni nk'ako kanya umuntu yari kubivuga yumva ko byanze bikunze diru yarangiye, ahubwo n'uwo umuntu ahanganye nawe byanze bikunze aza guhunga. Ariko se shahi intambara yitangiye, nibwo uhita umenya yuko ibintu byakomeye. Ubona imfaya z'amasasu zikomeza kukunyura hejuru rimwe na rimwe, uri no ku bugenge yuko isaha n'isaha ushobora guhita upfa. Rero nk'uko natangiye mbikubwira, ndibaza nza no kukugira n'ahandi muri zino ntara nkakurebera ukuntu bimeze. Ahari imirwanoho rwose muri izi ntara ebyiri, Luhansk ndetse na Donetsk, wagira ngo rwose aya mezi yose atambutse wagira ngo intambara zose baraziteruye barizizana bazicaza muri bino bice. Ngayo nguko, reka dukomereze mu yandi makuru. Yewe ndahari gatanu kuri gatanu ngo dukomeze tubagezeho amakuru atariho ivumbi.
ndetse aca kuri Rwanda Paparazzi TV. Komeza ukurikirane aya makuru yandi afitanye isano kimwe n'aya ngaya mba ndimo kugezaho. Iyi mirwano yari imaze kugera bwagiye kujya kucya neza gutandukana ku munsi wo kuwa mbere hano Krasnoyarsk. Ingabo z'abanya Ukraine zamaze gukubita rwose abarusiya bakimbagiye basubira mu mujyi wa Donetsk. Kuva ahanga Krasnoyarsk uza neza muri uyu mujyi wa Donetsk ni ahantu hari ibirometero bikabakaba 75, ariko ku kibuga cy'indege kuhagera ni ibirometero 50. Rero bari mu birometero 50 kuba bashobora kugera kuri iki kibuga cy'indege cya Donetsk. Murumva ko ari ibintu birimo birahindura isura. Ndashaka kukwibutsa ko ingabo ziri kurwana ahangaha z'Abarusiya zavuye Yenekiev ari abasirikare bamwe baje bafite imbaraga nshyashya bavuye muri Crimea, ndetse barimo kuza ahangaha hano ku butaka bwa Ukraine. Ikindi cya kabiri nuko byanze bikunze mu kuza bahari guhererekanya imbaraga n'abasirikare ba Donetsk, mu ingabo z'abanya Ukraine rwose byagaragaraga ko bari babiteguye n'imirwano ukuntu yabaga, wabonaga ko rwose barimo kurwana nta gihunga. Ikintu kiri kuvugwa cyane muri zino ngabo za Ukraine kirimo kugaragara nuko mbere barwanaga bahuzagurika mu mirwanire yabo, barwanaga bahuzagurika abarusiya bakabakubita batanzitse bakabakimbagiza amaguru bakayabangira ingata, ariko ubu ngubu bigaragara ko bashobora kuba za training bagiye bahabwa n'ibihugu byo hanze nk'Ubwongereza ndetse n'ibindi bihugu byagiye bibaha training. Byari ikintu kinini byahinduye mu mirwanire y'ingabo z'abanya Ukraine. Urabona ni nka kwa kundi umukinnyi, n'urugero nguhaye umukinnyi w'umupira aba ubona ko hari bwigiye barwa baba bari gukina, ukabona hari ikipe irimo kwataka ariko ikagikubita amashoti, cyane cyane bakubita amashoti ariko badatsinda. Noneho rero nk'uku nguku ingabo z'Abarusiya zakubita ikintu cyitwa amakompora ndetse aremereye ku ruhande rw'abanya Ukraine, ariko aba b'abanya Ukraine bo bagakoresha igishoboka cyose mu kurwanisha taktike yo hasi, ndetse cyane cyane bareba waduye urimo gukubita aya makompora hehe ari, noneho bakajya babombarida neza aho iyi mbunda ibiri, noneho bakabasha kugenda babaca intege. Nyuma yaho baciriwe intege hano muri Krasnoyarsk, aho bari bari aho hari habaye isibaniro barimo bashaka kwinjira muri Harivoka, ni nk'uko turi kubibona bageze aho ngaho bakananirwa mu by'ukuri. Ingabo zimaze gusa n'izirambiwe iminsi zirimo zirarwana iz'Abarusiya bahita bakubita akasubira inyuma rwo bose baravuga bati reka turebe icyerekezo cy'inyuma yacu tugerageze tuva hanga, kuko turabona tukabona n'uyu mujyi wa Krasnoyarsk ugiye kuberamo isibaniro kandi kurwaniramo iminsi ne turimo duhanganye n'ingabo z'abanya Ukraine. Ntabwo tuza kubivamo dore ko atari n'umujyi munini cyane hungana nka Konstantinovka cyangwa Harivoka, n'umujyi uri aho ngaho usanzwe ariko nawo urimo inyubako nyinshi cyane. N'ikindi cya kabiri ukaba ari umujyi witegeye cyane na hafi n'ikibuga cy'indege cya Donetsk. Kugeza ubu amakuru aturuka aho ngaho nuko ingabo z'Abarusiya zabashije kuva ahangaha, zimwe zigasubira muri Yenekiyev abandi bagasubira muri Archevansk, niho babashije kuba babasha guhungira abandi baza hano mu mujyi wa Donetsk. Iyi ntara ya Donetsk irimo iragenda icengerwa cyane, urebye mu aho bukera nibakomeza abanya Ukraine kwinjira bakagera ku kibuga cy'indege cya Donetsk, byanze bikunze iyi ntara ya Donetsk izaba imaze gucikamo kabiri ku buryo uruhande runini cyane ruzaba rufitwe n'ingabo z'abanya Ukraine, noneho izaba Rusiya zisigaranye umwanya mutoya. Nshobora kubikubwira uko ntumenye aho baturutse kurinda bagera ahangaha muri Krasnoyarsk. Baturutse ahantu hitwa Krasinye, baturuka ahantu mbega muri make bari bavuye Nizium, baza Krasinye
Kelesenyi bahavuye bajya Sloviansky, bahavuye baza Kramatoransky, bahavuye baza Konstantivoka, bavuye Konstantivoka bahita baza hano Halivoka. Iyi Halivoka niyo barwaniragamo bashaka kubirukanamo, ariko birangiye babambuye na Krasnoyarsky ahangaha muri Donetsk. Ngayo nguko jyewe reka nkomeze ngukubita amakuru ntujye kure. Noneho ngiye kukujyana mu gice cya Luhansk, tubanze turebe intambara yindi yari irimo kurwanirwa hano muri Luhansk ndetse na Zolate, turebe niki aba bagabo bagezeho.